Umwanditsi w'ibitabo n'indirimbo, umushakashatsi, umusizi ndetse n'umuririmbyi wamenyekanye cyane mu itorero ry'Amasimbi n'Amakombe. Ni umunyabigwi uhambaye muri muzika nyarwanda, Rugamba Sipiriyani. Iri ni izina rikomeye kandi rirerire kuruta ubuzima bwa nyiraryo. Ni umutaramyi mu nkera z'ibwami, akitwa Rwamo rw'Impundu, akaba uwihaye Imana w'umugwaneza. Mbahaye ikaze, mbasaba kuntega amatwi mukantiza igihe, maze nkabagezaho byinshi mu byaranze ubuzima bwa Rugamba Sipiriyani kuva avutse kugeza yitabye Imana, yishwe n'ababisha bahekuye u Rwanda muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Rugamba Sipiriyani yavutse ahagana mu mwaka w'1935. Yavukiye mu gace k'icyaro i Karama, mu cyahoze ari komini ya Karama muri Gikongoro ya kera. Aho ni ku Muyange. Kuhagera uvuye mu mujyi wa Nyamagabe, ugenda umuhanda upima hafi ibirometero 12. Ise yitwa Bicakungeri Misheli, naho nyina umubyara akitwa Nyirakinani Tereziya. Yavutse ari umwana wa kane mu muryango w'iwabo. Akivuka yiswe Sirikare Cyprien. Amaze gukura nibwo yahisemo kwitwa Rugamba Sipiriyani, ibya Sirikare abifasha hasi, kubera ko yabonaga ko ubuzima agiye gucamo nabyo ari urugamba neza neza. Rugamba wavukaga mu muryango utarakozwaga ibyo gusenga, yabyirutse akunda Imana. Yize amashuri abanza muri paruwasi ya Cyanika, ubu ni mu karere ka Nyamagabe. Kubera ko mu mashuri abanza yari ari ku kigero cy'ubwenge kirenze icy'abanyeshuri biganaga, byabaye ngombwa ko bamusimbutsa imyaka 2. Arangije amashuri abanza, yakomereje ayisumbuye muri seminari ntoya y'i Kabgayi ya Saint Leon. Rugamba wari ufite icyifuzo cyo kuzaba padiri, yavuye i Kabgayi akomereza muri seminari nkuru ya Nyakibanda. Ubwo yari muri seminari nkuru ya Nyakibanda, aho yategurirwaga kuzaba umupadiri, yaje kwiyomora ku myemerere y'Imana maze ahinduka umuhakanyi. Impamvu yamuteye gutera umugongo Imana na Kiliziya Gatolika ngo ni ibiba ry'urwango yabonaga ryakorwaga n'abihaye Imana mu gihe cye n'abo yamenye mbere. Urugero rutangwa ni inyigisho za Musenyeri André Perraudin, wari umushumba wa Diyoseze ya Kabgayi hagati y'1959 n'1989. Inyigisho z'uwo musenyeri wari ufite inkomoko mu Busuwisi ziri mu byateye Rugamba gutakariza icyizere umwuga wo kwiyegurira Imana, afata icyemezo cyo kubihagarika kubera ko yabibonagamo kubiba umurage w'amacakubiri mu Banyarwanda. Ikindi ngo cyaba cyaratumye yiyomora ku Mana ngo ni uko yari yaracengewe n'agace k'isomo rya filozofiya kavuga ku ihame ry'ukubaho kw'ibintu hatabayeho iremwa, aribyo bita mu Gifaransa existentialisme et matérialisme, ryazanywe n'umuhanga w'Umufaransa mu by'imitekerereze ya muntu witwa Jean Paul Sartre. Ryatumye Rugamba abona ko yari yaribeshye ku Mana. Kuva ubwo yafashe icyemezo, ahagarika kuba padiri abura imyaka 2 gusa. Rugamba Sipiriyani yari umugabo w'amahame akarishye cyane, ku buryo mu buzima bwe ntiyashoboraga gukora ikintu igice. Icyo gihe yahindutse umuhakanyi karundura, ku buryo yashoboraga no kukubonana umusaraba akawuvunamo kabiri. Afashijwe n'abakoloni b'Ababirigi, yakomereje amashuri ye ya kaminuza i Bujumbura mu ishami ry'amateka. Yashoje ayo masomo, akomereza icyiciro cye cya gatatu cya kaminuza mu Bubirigi, muri kaminuza ya Louvain. Yigaga anabivangamo ibikorwa by'ubusizi n'ubuhanzi. Ari mu Bubirigi yahimbiye indirimbo nyinshi, anandika ibitabo byinshi byahurizaga ku gukebura umuryango nyarwanda yabonaga utangiye kuyoba, urimo kwijandika mu bikorwa by'ivanguramoko n'ubwicanyi. Rugamba yakundaga umukobwa umwe witwa Mukangiro Saverina. Kubera politike mbi y'ivanguramoko yo mu mwaka w'1963 yahekuye Rugamba Sipiriyani, imwambura umukunzi we wishwe kuri Noheli yo muri uwo mwaka azira ko yari Umututsi, maze ajugunywa mu mugezi wa Mwogo. Rugamba wari ubanye neza n'umuryango wa Mukangiro Saverina, agarutse mu Rwanda yahisemo kuwugumamo, maze mu 1965 yishumbusha undi witwaga Mukansanga Daforoza, wari mubyara wa Mukangiro Saverina. Ubwo yagarukaga mu Rwanda yanakoze imirimo itandukanye. Yakoze muri Minisiteri y'Uburezi, ahavuye aba perefe wa Kibuye umwaka umwe. Yayoboye kandi ishuri nderabarezi rya EPN, nyuma aza no gukora mu cyahoze ari IRCT. Yahagaritse gukora muri IRCT mu 1989. Ashakana na Daforoza, Rugamba Sipiriyani yari yarazinutswe Imana, atifuza kongera kumva mu matwi y'ibijyanye n'imigenzo ya kiliziya iganisha ku Mana. Ubwo batangiraga kubana, ngo yari yarajujubije umugore wamuhoza ku nkeke, ariko nyuma byaje guhinduka, Rugamba agarukira Imana, yiyemeza kutazongera kubabaza umugore we. Amaze guhinduka nibwo yatangiye gukora indirimbo zihimbaza Imana. Icyo gihe yahimbye indirimbo 400 zihimbaza Imana. Indirimbo "Umurage w'Intore" niyo ndirimbo ya mbere yakoze avugamo ijambo ijuru ubundi atemeraga. Iyi ni indirimbo yahimbye asa n'usezera, aho yagiraga ati: Nindamuka ntashye muzabyine sambwe, ariko nanjye iryo juru ryera de nk'inyange, inyamibwa yabasumbye, ahora atetse antegereje, ndashaka kuzaryinjiramo mpamiriza. Nubwo yahimbye indirimbo nyinshi zigakundwa n'abatari bake, Rugamba Sipiriyani ntiyigeze aziririmbamo. Ibyo bivuze ko indirimbo ze zose zicurangwa ku maradiyo atandukanye nta jwi rye ririmo. Kubera uburwayi yigeze kugira, ijwi rye ryarangiritse, ahitamo kujya atoza abaririmba mu ndirimbo ze we akandika. Bivuze ko bariya wumvaga mu ndirimbo z'amasimbi n'amakombe ni abagabo n'abagore yatozaga kuririmba. Ubwo indege ya Habyarimana Juvenal wahoze ari perezida w'u Rwanda yagwaga ku itariki ya 6 Mata 1994, umuryango wa Rugamba Sipiriyani uri mu bishwe ku ikubitiro ubwo jenoside yakorewe Abatutsi yatangiraga. Byari bigoye ko Rugamba Sipiriyani yarokoka kubera ko yari yarashyizwe ku rutonde rw'abagomba kwicwa. Aho yari atuye ku Kimihurura hafi y'ikigo cya IFAK hari ikigo cya gisirikare cyabagamo abasirikare barindaga Habyarimana. Yari anaturanye kandi na Theoneste Bagosora, umwe mu bateguye bakanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi. Tariki ya 7 Mata 1994 nibwo yishwe, hashize iminota 30 ahamagaye kuri telefone abana be. Rugamba Olivier na Rugamba Dorce nibo batari baraye muri urwo rugo kuko bari baragiye kurwaza nyirasenge i Butare. Bibuka ijambo yababwiye abasaba kuzaba abagabo kuko yari abizi neza yuko ari bupfe. Ubwo bazaga kubica, yari yaraye asenga n'umuryango we, ndetse yari yaraye anasohoye indirimbo ye yitwa "Nzataha Yeruzalemu Nshya". Ababishe babanje kubakubita ibibuno by'imbunda, nyuma babarasa amasasu y'urufaya. Umwana we warokokeye aho ngaho ni Siridar Rugamba. Kugira ngo arokoke, yarashwe isasu bagira ngo yapfuye, ariko nyuma aza kuva mu mirambo, aragenda abwira abakuru be ko ababyeyi babo bishwe, aza guhunga basanga i Bujumbura. Rugamba Sipiriyani yibukwa nk'umuntu wateje imbere ubuvanganzo n'umuco nyarwanda, kuko yagize uruhare mu gusigasira amateka y'uwo muco mu nzu ndangamurage yari i Butare. Yaranzwe kandi no gufasha abatishoboye no kwamamaza ubutumwa bwigisha Abanyarwanda kuba inyangamugayo, gushishoza no kugira ubumwe. Niwe washinze bwa mbere mu Rwanda Communauté de l'Emmanuel. Ubu abayigize bakaba aribo badahwema kumusabira gushyirwa mu batagatifu ba Kiliziya Gatulika. Gufata umwanya wawe ugakurikirana ibiganiro byacu ni iby'agaciro gakomeye, turagushimiye. Kora subscribe kugira ngo ujye ubonera ku gihe ibiganiro byacu. Gira uruhare kandi mu biganiro byacu twandikira muri comment. Njye wumvaga ni Roger Twiz. Ciao.